Aba bahungu kano kazi ko batagakora ngo bampe. Mabijibiji. Ego, ego mwa. Mabega. Mabijibiji. None se ubwo iyo sima mwayiteye? Mabijibiji ma. Siwumva. Muri abagabo sha, muri abagabo rwose. Ibyo nibyo njya nkunda buriya, icyo ngukundira uri inyangamugayo rwose. Twarangije kuhakora. Wowe wagiye muri kuri kuzana. Bigira n'ababirunga. Nyine ubure ubwo mubikore vuba vuba, ngiye kuza muri uno mugoroba ndebe ukuntu byifashe. Kandi icyo nicyo ngukunda, wowe ujya ukora neza gusa. Uri kwibombaruka ukanimunyamunya, uragenzwa n'iki? Nari ngiye gusaba umunyu nyine, arimo arakora amagati. Hano nta munyu tujya tugira, tuteka igikukuri taha. Nyine igikukuri ni uko nari nabyibagiwe nyine, kimwe cyenda guhindura ibara. Arimo arateka amagati nyine kugira ngo ajye akora ubugora, none sinzi ukuntu unyuze hano mpita mbona umeze. Ni ubwa mbere njyewe mbonye umubosi utagira umudigi. Uje no kuntukira iwanjye? Oya, gusa si ukugutuka, ni uko kubera icyo utagira umuduri hano imbere nyine, usanga ababosi baba bafite ikindi nyine kiba kirimo hariya cy'ikibaro, wowe kuki ntacyo ufite? We shitaceka, njyewe ntabwo narwaye inzoka, urabyumva? Njye nkora siporo, urikumva? Buriya iyi siporo urayizi wowe? Iyi siporo urayizi? Gutya nyine, gutya. Nta munyu dufite rero, urikumva? Kubera ko ntabwo madamu ahari ngo aguhe utashye. Ibyo ngibyo by'imyunyu n'ibikukuru n'amagadi n'ubugoro byose reka tubiherereze uruhande rumwe. Hari ikindi se ushaka? Ntiwataha noneho? Njyewe nyine nitwa Nyiragahitiro. Ibyo ninde ubikubajije? Patoro nyine, uko wari uvuze ngo madamu wawe ntabwo ahari. None iki? Nyine yaragutaye. Ntabwo yantaye, yagiye mu kazi, urabyumva neza? Mfite umugore mwiza w'igishongoro w'ubukaka, afite nyashi. Oya, barabeshya, ntabwo aba yagiye mu kazi ijyana. Ashaka kugutesha agaciro imbere yanjye. Arabeshya, aba arimo aranakuryarya nyine, ntabwo aba yagiye mu kazi, namubonye ari kumwe n'umugabo. Tambuka nkingi, uje gusenya ingo z'abandi ndabaza. Abakobwa musigaye mufite imico mibi, urumva? Iyo myifatire baba niba barabarereye mu macupa cyangwa mu mavase, urikumva? Cyangwa barakubye baguturika mu kibindi. Oya, barambyaye. None uvanye umunwa wasa uri hepfo iwanyu mu gishanga, urangiza ugiye kuvuga umugabo wanjye nabi ngo. Mu rugo ntabwo ari mu gishanga, ahubwo ni mu mpinga. Ni mu mpinga nyine, nari ngatangaye ko waba ahantu hatambitse byibuze. Nyine bosi, ubwo. Ubwo iki? Noneho ikindi, umugore wawe impamvu yanakuzenguruka ni uko sinari nzi ko ufite umunwa nyine, sinjya amenyera ko ababosi baba bafite iminwa isongosoye. Ntacyo. Wajya uzi ko umunwa wawe wagira ngo ni uwisungura. Uwawe se ni uw'iki? Njyewe uwanjye ni kubera ni uko mba nabuze umuntu uwukururishaho cya kindi kintu kugira ngo bihure. Ubwo uragira ngo waba umere nk'uw'ikiyongorongo se? Umva ngo. Ushobora kuba warasaze. Hano hantu ni heza, hari n'amata. Uzajya uza kuhahagarara urebemo. Tambuka. Nyine reka nkubwire. Utaza kuneza satani, ugomba. Mugira umupagasi. Urashaka ko ibinyugunyugu byanjye bizamuka koko? Mugira umupagasi. Nta mupagasi tugira. Mwaretse nkibera umuja. Wowe ko wazamfata ku ngufu. Oya, gusa ikindi niba mabuja wawe adahari, ni mabuja wowe cyangwa ni nyokobuja? Umugore wanjye abaye mabuja gute? Nyine umuntu aramutse akubonye mu muhanda yagira ngo uragakoze ikiwoko mu rugo. Icyo ngukundira rero, ugira agasuzuguro kabuze inyo, urukumva? Rero. We kuvuza inyo, hari umubosi uvuga inyo? Urukumva? Ayo majanja yawe mbare kabiri bayagirira hariya hakurya y'ururembo rwanjye. Ko nzi ko ababosi batagira ibintu byo kuvuga nabo ukabura njye se ngira amajanja. Arega niwe utangiye kuntera mu kushi, urukumva? Uze kuntere, ushobora kunyanduza n'imbaraga se. Ntako winkoraho. Utangiye gushyukwa se? Utangiye gushyukwa? Tambuka. Tambuka. Ibyo bintu uzi ko Aka kabinti, Mungu wangu, Mungu wangu. Mnionee jaribu hii. Ni ukuvuga iki cy'isilamu? Tambuka rero taha. Nyine Taha utaneza dayimoni. None se umugore wawe ko ari Ni umugore wanjye, iby'umugore wanjye birakureba ukagura mu matako we. Waretse kunduka ko ibyo bintu ari ibyo papa ajya abwira mama. Noneho mama nyine nkabona yahise ajya mu gikari, akagaruka mbona amaso yabyimbye. Barabivuze koko. Ubwo ubu rero ubaye inkokokazi, inkokokazi nijya gusaka ishake. None ubu nanjye bose wambabariye nyine hano sindaba hadakubuye nkahakubura. Ariko menya uri agahene karinze sha. Nose abantu uje kwiranguriza? Abantu bakize izo mvugo se barazigira? Oya, ntabwo njya ntoragura ibicupuri byose bibonetse mu muhanda. Ushobora kuba ufite ibintu bikuzanye za dayimoni z'iwanyu zikakuhunga zikakuguza imyanda. Bosi nyine ni uko gusa nawe uba ushatse gutuma n'ibyahehe biza. N'abadayimoni b'iwanyu bazamuka. Oya, nta badayimoni iwacu tugira, ahubwo ni kamere iba yegutse. Ngaho zamura uwo munwa utaha rero, niba wari kuzamuka zamuka, niba wari kumanuka umanuke. Ariko bibaye byiza waturika mu gishanga. Ntabwo Ihute madamu atakusanga hari. Madamu wawe ntabwo ari buze vuba nyine, kandi waretse tukagenda hariya se nkareba mu nzu yawe. Ukarebamo iki? Ukareba ibaye we. Ni uko gusa hari igihe ubwo ngubwo wasanga yasohotse adashashe, mama wanjye ntabwo ajya asasa. Ubundi ukagira ute? Ndahita nkusasira ubundi nitahire. Nakubwiye ko se njye n'umunsasira njyewe. Icyo gishubaziko cyawe ushaka kukinjugunya? Ni uko gusa nimara kugusasira ndahita nkwihemba, ubundi ntabwo ndi bwigundiriza aho ngaho. Waciye imyeyo se? Waciye imyeyo? Uzi ko najyanye na Kabeyi tukagenda imyeyo nayiciye imvura ibura agatebo. Nyereka turebe. Nayisize mu rugo, nari nzi ko ababosi bakubuza ya yindi isa n'iminyorogoto. Okay, genda ubanze uyizane ubundi ugaruke. Nabonye. Ntabwo nakwisasira umuntu utaraciye imyeyo. Zunguza uwo munwa utaha. Ndayica muranyica buri. Urayicira hano se? Ko bayicira iwabo? Ndagenda Genda uyice nyine uyizane. Umwabwa mukubuza ya yindi ivuga ngo kubura kubura kubura. Ariko nagatangaye. Mwenzangu. Ubona.